Yes, ndagushimiye wewe wakanze subscribe kuri channel yacu hano Host TV ndetse na utarayikanda iki nicyo giye ngube wabasha gukanda subscribe. Like ni ingenzi, comment ni ingenzi ndetse na share ni ingenzi. Yes, twabasezeranyije neza ko rero tuzajya tugenda tubagezaho imyitozo igiye itandukanye y'ikipe ya Sport ndetse tukanyuzamo tukajya tugenda tuguha n'amakuru ajyanye n'ikipe ya Sport. Yes, nkuko mubibona rero kuri no video rero igende bageraho neza cyane imyitozo y'uno munsi yo kuri uyu wa kabiri yabashije kubikomeza ku ikipe ya Sport, ariko iyi kipe nayo avuga ati reka tugende tukomeza twitegura imikino igiye itandukanye cyane cyane ya gicuti iri hano imbere ndetse n'imikino ya shampiyona ya phase retour igiye gutangira kuri tariki ya 20 iri imbere. Yes, nkuko murebera rero kora no mashusho uboni ruvumbu urimo kugenda atera baravuga ati bari bagarutse mu myitozo nyuma yuko mugenda mubireba neza cyane. Yapo rero igitangaje muri imyitozo igenda igaragara muri ikipe ya Sport cyangwa se ikomeje kubigenda ikora imyitozo igiye itandukanye. Ikize inkuru nyamukuru cyangwa se inkuru nziza nuko uwo bita Eric Mbirizi yagarutse mu myitozo, akaba yagarutse mu myitozo nyuma yuko yaragiye mu karuhuko iwabo mu gihugu cy'u Burundi, ariko yagarutse mu myitozo. Yes, nawe rutayizamu rero twita Musa Kamara nubwo ataragira ibyo atanga ubu umusaruro mu ikipe ya Sport, nawe yagarutse mu myitozo y'ikipe ya Sport. Ikindi nabasha kubwira cyo Kamara kuba yagarutse mu myitozo ni nyuma yuko nawe yari yarahawe akaruhuko, ariko akaba yagarutse mu myitozo, imyitozo rwose yagiye ikomeza neza cyane. Yes, andi makuru ugomba kugenda kuba umenya kuri iyi kipe n'ahandi hantu ushobora kuyakura amakuru y'ukuri ni kuri channel yacu hano Host TV, ushobora kuba wagenda uyakuraho neza cyane. Yes, uwo bita Eric Gasongo rero nawe yatangiye imyitozo, imyitozo irarimbanyije. Uwo bita Eric Gasongo umudefanseri nawe yagarutse muri iyi myitozo, imyitozo ikaba ikomeje kugira ngo iyi kipe ikomeze kugenda yitegura phase retour cyangwa se imikino ya gicuti iri hano imbere. Yes, ndi nkuru nziza rero nkuko mubira kuri ano mashusho uwo bita Prince Udasingwa Prince uwo Musa Kamara nawe muramureba ku mashusho ndetse na Rafael Esaruwe nayo ni nkuru nziza ukwiye kuba wamenya, muramubona neza cyane ko yatangiye utwitozo ko kugenda azenguruka ikibuga avuga ati reka ngende ndebe ukuntu. Ni nyuma y'uko imvune ye yaje kubagwa ariko ubu akaba arimo agenda agarukamo neza cyane nkuko mubira kuri ano mashusho yarimo aragenda agaruka avuga ati reka ngene nkuru twitozo. Niho murabona Musa Kamara, murabona Rafael Esaruwe ndetse na Rudasingwa Prince, niwe nk'umwe wakinnyi nabo bagiye bakorera imyitozo inyuma y'ikibuga avuga ati tugende tuzenguka tuzamura fitness. Yes, ndajya ngushimire rero wakanze subscribe ndetse nawe utarayikanda iki nicyo giye kugira ngo ube wagenda udukurikirana neza cyane. Yes, abandi bakinnyi rero bagiye bakora imyitozo harimo uwo bita Mitima Isaac niwanize Mitima nawe umwe mu defanseri bashobora kuza bazagenda bafatanya na Eric Gasongo ngenda Imana Eric bazagenda bafatanya mu mutima wa defense nkuko mugenda mubibona neza cyane kuri ino mashusho ngenda mbagezaho. Yes, yereri ni imyitozo nkuko mugenda mubibona neza cyane. Mbo harimo abantu barimo kubaza ati umukinnyi bita Mundeke we bimeze bita murimo muragenda mureba neza dore ngo Mundeke hano mu cyo bita deka muri imyitozo nkuko mugenda mubibona, ariko bidatinze rwose mu minsi mike muri iki cyumweru imikino ya gicuti ibiri iteganyijwe muri iki cyumweru ntago iri bumusige muri iki Sport kubitewe nuko imyitozo agenda agaragaza muri iki Sport ndetse n'uburyo uyu munsi ku mashusho ndi bugende mbereka imyitozo agenda akora. Urabona ko n'umukinnyi utaragira ikintu agaragaza ntago rwose ubona ko ikipe ya Sport arishuba ku buryo uyu Mundeke waturutse mu gihugu cya Congo ashobora kuba yasinyira ikipe ya Sport. Yes, nkuko mugenda mubibona rero ruvumbu dore ngo ubona bari mu myitozo ako nakitozo bakita deka. Yes, nkuko mugenda mubibona neza cyane rero kora no mashusho y'imyitozo ngenda mbereka neza ntahandi hantu ushobora kuba yakura ano makuru y'ukuri usibye kuri YouTube channel yacu hano Host TV. Yes, nuko rero nagendaga mbibabwira uyu Mundeke ntago rwose ku myitozo ugenda ubona ko
ashobora kuba yasinyiriye ikipe ya Sport. Nta kizere kigaragara ku myitozo agenda akora, bigaragara ko rwose iyi mikino ya gicuti ibiri iri imbere idashobora kuba yamusiga, ahubwo ashobora kuba yasezererwa. Ariko n'ubundi n'ikipe ya Sport ntago yicaye, iracyarimo gushakisha rutahizamu ugomba gufatanya n'abandi bakinnyi bagiye batandukanye bari muri iyi kipe. Yes, nkuko rero mugenda ngenda bibasobanura neza cyane, iyi kipe imyitozo irakomeje. Ku munsi w'ejo ngenda nacishamo nababwira, ku munsi w'ejo kuri uyu wa gatatu ifite umukino wa gicuti n'ikipe ya Heroes. Ni umukino nyine wakwita nk'uw'imyitozo uzabera mu Nzove kuri uyu wa gatatu ku isaha y'isaa 9. Nakamace twakwita nk'ak'imyitozo kugira ngo bakomeze abakinnyi bagende bazamura fitness cyangwa bagende bazamura physique kugira ngo bazagere ku mukino wa gicuti noneho uri ofisiyere uzayihuza n'ikipe ya Polisi uzabera mu karere ka Muhanga kuri uyu wa gatandatu. Yes, nkuko mugenda muri rero kuri ano mashusho, iyi ni imyitozo. Noneho ikipe ndagira ngo nkwibutse neza ko ubu ngubu ikipe yatangiye kuba yakora kuri baro, bitandukanye n'imyitozo yabanjije y'icyumweru gishize. Ubona ko babashije gukora ibintu bijyanye na physique, bagiye muri gym babashe kuba bagenda birukanka ikibuga kugira ngo banze bazamure fitness. Ariko ubu ngubu imyitozo yo kuri uyu wa kabiri batangiye gukora kuri baro, aho uzabasha kugenda ubareba neza cyane ukavuga uti ese bazatanga umusaruro, ese turi ku gikombe cyangwa ntabwo turi ku gikombe. Yes, ndagira ngo ngushimire rero. Amakuru yandi nashobora kuba nagenda nkubwira nuko ubu ngubu iyi kipe itegereje uwo bita Musa Yusenu, nawe ku munsi w'ejo cyangwa se kuwa kane cyangwa kuwa gatanu bashobora kuba baza bakajoininga iyi kipe bagakomeza imyitozo kugira ngo azatangire phase retour nabo bameze neza. Ese undi mukinyi rero ni uri Esombe Onana, nawe ntagara atangira imyitozo ariko birateganyijwe nuko kuri wa kane cyangwa kuri wa gatanu bari buze kuba batangira imyitozo. Uri Esombe Onana nawe aracyategerejwe muri iyi kipe kugira ngo abashe kuba yatangira imyitozo. Yes, uwo rero ni wiri Esombe Onana, ariko bivugwa uko atigeze we ajya mu biruhuko, ahubwo yari ari Kigali. Uwo rero ikipe nayo itegereje wiri Esombe Onana kugira ngo abashe kuba yajoininga abandi. Yes, undi mukinyi rero utegerejwe kugira ngo abashe kuba yasukura imyitozo akaba yagera hano mu Rwanda n'ubita Paul Weri wari wagiye mu gihugu cya Kenya, wari wagiye mu karuhuko mu gihugu cya Kenya kugira ngo abashe kuba yashaka ibyangombwa bimwe bigaragaza ko atigeze afungwa.
ni cyangombwa kiba kigomba kugaragaza umukinnyi w'umunyamahanga ko atigeza afungwa. Icyo rero ni cyangombwa nawe Paul Were ategereje kugira ngo abashe kuba yagera muri ekipe ya Rayon Sports. Yes, ndagira ngo ngushimire rero andi makuru agiye atandukanye naho ubutaha. Cyo ngushimira wowe wakanze subscribe no gukomeza gukanda like na comment yawe ni ingenzi, ndetse niba ushimye ibyo tukugezaho nawe nahawe kuba washaringa iyi nkuru tuba tukugejejeho.